Ese chéri, ubona ubucuruzi buri kugendana? Njyewe naranakubuze pe, usigaye uza bukeye, mbese sinkikubona, ni ukuri ntukimpa umwanya. Chéri, koko ubu ni ubucuruzi gusa? Chéri, akazi kabaye akazi. Kuba ubona ngenda igicuku nkataha ikindi gicuku, si uko nkwanze, ahubwo akazi ni akazi. Imari ingeraho itinze, urumva bigasaba gupakurura, ugasanga amasaha aramfasha, utazajya ngo rwose hari ibindi mba ndimo. Chéri, ni akazi. Nanjye reka nkubwize ukuri rero, urabizi iwacu barahingaga, twarezaga ibigori. Yego. Ni wowe naje nje kureba, sibyo? Ndabona. Ariko sinkubona nk'umwanya, mba mbona sinzi chéri, rwose mba mbona ntakubona pe. None se chéri, urajya nkora iki? Nyine ujya ukora, ariko ugira igihe utahi. Gusa ubu ngubu uzajya utaha nimugoroba, igicuku, abana baba baryamye, njye sinkubona. Mwana, ibigori n'ubundi iwacu nasanze. Ubwo rero ni wowe nshaka kumba hafi pe, ukajya ukora ariko ukagira igihe cyo gutaha. Ubundi se gutaha ntibabishyize kare? Nkumva gutaha nimba ari saa 2, wagerageje basi ukajya ugera mu rugo saa 1:30. Ndakubwira ngo imara ingeraho ikererewe, kuyipakurura n'ibiki byose, ubyihorere. Si njye ninjye niyanze koko? None se ubundi icaye ko baba bafunze imihanda, imari ica hehe? Nese kuzi ntabwo uzi ko imodoka zimwe zose zemerewe kugenda? Njyawe nzaba mbimenya pe, sinzi, sinkikumenyera. Ubwo tujya kutakinyizera mbese? Si uko ntakwizera chéri, ahubwo ntugitaha kare nyine, nanjye nkakuburira umwanya, sibyo? Ese wowe ubona bitagoye koko? Ndakwizera, ariko uramvuna pe. Iyo utashye igicuku, rimwe ntutahe, ukaza buri munsi umbwira ngo imari zabuze. Ndumva ibibazo kabisa. Chéri, nzagerageza ariko uko bishoboka njye ntaha kare. Ariko ukwiye kwisubiraho pe, ni ukuri nk'abana ntibakikubona, uza abaryamye bose gusa, uba wumva wowe nta kibazo ufite. Chéri, nzagerageza nibyo, ariko sha ndabona amasaha yagiye rero, ukangerageze ngende njye mu kazi. Ndumva ibintu nabi kabisa, amasaha yagiye, nakererewe. Nta kibazo, ariko ugenda ubizi neza yuko nanjye ugomba kujya unshakira umwanya. Nta kibazo. Nkakuzanire rero ikintu ugenda ufashe, utaza kwicirwa n'inzara mu kazi. Sha ntabwo ibi ngo gerageza, ndumva mu nda nabwo zakorokye kabisa. Sha, umugore wanjye nawe rwose anyitaho pe, anyitaho rwose. Sha, ndakererewe pe, amasaha arangendanye kweli, amasaha arangendanye. Sha, natetse agacyayi. Nagutekeye noneho n'agasosoma pe. Sha, agacyayi ndabona rwose ko ese ni igikoma? Agasosoma nagutekeye. Ah, Nawe wakoze. uryoherwe, wakira n'umukanda. Sha. Ariko nyine ibyo nakubwiye rwose, ujye wibuka kuza kubahiriza inshingano z'umuryango. Nanjye sibarega. Umukuru urakoze, nibyo, byisubireho. Kuba yakaze mu buryo umuntu agawugiyemo yazanira umuryango neza neza kabisa. Ngutera peti. Mba no ko umuntu mbona nuko ntaka umuryango gukorana akazi ko. Nyine se si ikibazo? Ko ntabwo bizongera. Uzisubireho. Mba ntabwo bizongera pe. Ibintu rwose. Agasosoma ariko kararyoshye, wakanywa urumva. Abana sinkunda gusoma cyane ngo njya nkozamo nkanywa. Nk'akabebe. Wagira ute kandi wanyanze na wabona wagenda gusuzuguye. Chéri. Karame. Urakoze kumpa ka breakfast, ngo mpeza agakoti shangende ndabe ko nta. Nakuzaniye ikote. Aya nabitanga, ndabona ntemeze nabi na mesi. We, urakoze. Asha, ndabona amaze no kubyibuha, ndabona ko akimpira neza. Jya ugenda usa neza. Ah, asha, nta kutagira. Ntazajya unsebya Nta rwose. kutagira rwose, nta kutagize rwose chéri. Ntabwo utageze rwose. Si ngombwa ngo dufungera. Nashaka ubyihorere, gendera aha ngaha, nta kibazo. Rero aha nicyo cyiza cyo gushaka washanzamye abasibateri rwose batashatse. Aho ugeze hano nanjye nyine ngenda amahoro. Amasaha yagiye ngo mu kazira ngende ndebe kivamvari nawe burya yaramutse kabisa, ko nari mukumbuye, ntabwo muherutse. Si ko mbwa atangiye kunkeka, Ngo ntaha amajoro, ngo ukagenda amajoro, yatangiye kunkekara. Ni ukurya ndi menge kabisa, ndi menge kabisa, yatangiye kunkeka. Ewa, ndabona ibintu bitangiye kuba nabi kabisa, ariko ntacyo. Kivamvari rwose, ewa. Kivamba, wari ugiye? Sha. Meze neza. Meze neza, chéri. Sha mwana. Nabonye mpamagaye, yego, numva ubwo buranyishe. Kesha ni amakuru ufiteho. Maze mba numva ntazi ukuntu meze muri njyewe. None se bimeze bite? Nyine mba numva nsigaye ntoranya nk'ibintu, nkumva nshaka nk'amagi agasipesiyare, umva nyine nawe urabyumva, ntabwo mba meze neza, ni ukuri kw'Imana, sinzi impamvu. Ukaba ushaka kuvuga iki? Aha chéri, ubone wasanga karabimye. Agakiza. Wasanga ntwite. Uramuwe namukizwa n'iki? Wamukizwa n'iki? None se njye waba warabyiteye? Ujya umenya ko nubatse. Wubatse. None se ubwo ngubwo wagiye kumuca inyuma uyobewe ko wubatse? Kuki urumva noneho njyewe utamfasha tu? Okay, ntacyo, nzagerageza uko nshoboye, ariko nawe ujye wenda kumpamagara cyane kuko watuma nkeka. Gusa umwana natuma ngira umwana natuma nkutwarira no kuguhamagara ntabwo byemewe. Ukankumbura? Ariko nawe ujye ugerageza. Ese ntabwo uzi yuko iyo umuntu atwite hari n'igihe atwarira umugabo? Oya, urabona njyewe rero njya mu kazi saa 2 byibuze, ujya umpamagara saa 2:30 za mu gitondo maze kuva mu rugo, kuko umpamagaye ndi mu rugo byamera nabi. Nta kundi nyine, nuko nzajya mbikora, gusa nyine uzirikane ko ntameze neza. Ntacyo, nzagerageza icyo nzasohora nzakigufasha, sibyo? Ariko nyine wibuke nyine uzatange na mituweli hakiri kare, nabyo uzabyibuka. Wajya mituweli wowe nabimenya nabijyamo wabyaye, si ubwo wumva nta mituweli uciye uti? Kubera iki se? Ubundi se ntayo wari ufite? Nari mfite. Oya. Ngaha nyumvira, nese gute ubundi wowe udatanga mituweli? Chéri, nyine nawe nyine urabyumva. Oya, ntacyo nyine, waburetse. Kunyitaho. Ubu watangiye kuntera ubwoba kabisa. Chéri, none se ubwo wabwiye iki? Ujya umenya ko nza nk'umubyara wawe hano batangiye Rega kudukeka. ndagukunda. Nyine urankunda ko batangiye kudukeka. None se kudukeka ibyo ngibyo njye mbyitaho? Ariko umenye ko bazi ko ndi mubyara wawe. Icya mbere ni uko ngukunda, chéri. Waburetse, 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 waburetse. Se kubera iki? Nyine ndi mubyara wawe. Mubyara wanjye. Tujye dukundana mu nzu, ko hano hanze oya. Ehe, ni ibyo ngibyo utangiye. Se ntangiye ibiki? None se wari uje kunsura? Nyine nanje kugusura, ariko unyakisha inkuru mbi kabisa. None se chéri, iyo ni inkuru mbi? Si ubu nkuba amashyi rero ngo nateye inda kandi mfite None se n'ubu. umwana si umugisha shuri? Ni umugisha ko mu mategeko. Gute se? Ariko chéri, ko utari ujyaga, ko utajyaga nkuraho akaboko nagufashe mwambona none? Inkuba wambwiye mwana, ndumva nacitse n'umugongo. Aho kangire ngende, n'ubundi nawe wari ugiye, kangende. None se ubwo tuzongera kubonana ryari, chéri? Nyine uzampamagara, sinakubyo byo umpamagara saa 2 za mu gitondo None se wowe ntabwo wampamagara uko ubonye ka time? Okay, ntacyo, nzaguhamagara nkubwire duhure, ariko niba ngombwa uzanayikuremo, byose ni kimwe. Eee. Nyine uyu ni umucuruzi uba wampaye imari, urashaka amafaranga kanjye. Hanze mwitavye. Allo? Kwitabira ahantu numva. Erega telefone yanjye shaho ntabwo ijya yumvikana, yarapfuye. Bisa kugira ngo usheho haut-parleur nyine tukanze. None se umeze ute se? Ariko chéri, ko utari kunyitaho? Wajya uva gakeya ryashyira iwowe, ntumenye ntuzi ko mba ndi no mu rugo, ko jya uva gakeya. Wazajya umpamagara wagiye nko hirya yiwe. Bumva nyine mba nitsingiye. None se ngo bimeze bite? Chéri, bimeze nabi, none ndatwite. Eh? Ndatwite. Nase ntiwabimbwiye ibyo ngibyo ko utwite nyine? Nyine nshaka kubwira ko nyine nshaka umureti. Ushaka umureti? Ndende nimbona 500 ndakohereza yagura amagi nyine. 500? 500 nyine. Kuwa 500 ko kurumva wamarira iki? Suku yoya mbigenze nte ngewe? Basi nyohereza nka 5. Haya, hari 5 se umugonge we amagi ye yariye? Hey, wowe ubwo nta magambo utangiye kujya umbwira. Aho nkubwira iki? Kandi mbere waranyitagaho nk'uko mbishaka. Yewe, sawa, ubwo nyine iyo mari ndaje nyirebe. Chéri we, wacu uzaba ameze nabi rega shase nakubwira. Abacuruzi. Wacu uzaba ameze nabi, ubwo kanze ngiye nambara agashati. Ariko ngiye murancanga. Sinzi ko atari mari banza ngiye kureba. Imari iratwita se? Eh? Imari iratwita. Iratwita. Ntabwo umutego w'ikinyoma ushibuka nyiraho yego ko. Ese wumvise icyo? Numvise iki se? Numvise ibyo uvuze, ibyo bakubwiye. Ahubwo tanga amagi, nta kibazo. Hayi hayi hayi, kundi ukumviriza kwawe kuzakugeza kuki? Kereka nkubwire, ndakubaha, ariko hari igihe njya ndeba nkabona tuzarwana. Tuzarwana. Kabisa. Ariko buretse, reka nkubwire, nanjye nzabikora. Umva, umva, umva cyane rwose, reka nkubwize ukuri basi. Urumva nyine byarancitse. Oya. Urabizi nyine, umva nyine. Oya. Umva. Umva nyine. Umva nyine. Sibyo, umva nkubwize ukuri kose. Ariko umuntu azabizera ageze aritaha. Umva nyine. Njye reka nkubwize ukuri. Urumva? Reka nkubwize ukuri. Ndakumva. Urumva ni umuntu uzanira imari, urumva umukobwa nyine. Mba nkubwize ukuri kure ko yaranzaniye imari, urumva twabaye nk'inshuti, biramuka nyine bibaye. Ariko icyo nzi cyo n'ubundi ni wowe nkunda, nta wundi, urumva? Nawe wemeze unkunde. Ndagukunda pe, ntasi wumva niba. Ariko tekereza ubu njye mbikoze, wanezerwa? Ni ukumva nkubwire ibyo bintu. Mbabarira. Aha twarabonye, ntakubabarira, ndakora iki? Wambabarira se basi? Ubundi byo ntakubabarira, nkora iki se? Njyewe njya kwirirwa niteza abantu nimena inda? Sawa, urakoze. Ariko nyine se koko nanjye ngatangara amajoro yawe, igicuku cyawe, ibyumweru 2 ngo wagiye mu kazi, ngo wagiye ngo kurangura. Oya, nawe nimba mbabariye, reka izo ncyuro ntibyarangiye. Aya tujya tuvugisha ukuri nuko gutoneka, ubwo nyine uri kumva uri kubabara uko mbikubwiye. Si ubu mwagiye mugira ubwenge? None se ujyaho ntawe ngira? None se ntibyakubayeho ufite ubwenge? Basi si ujyana agakingirizo. Undi nawe wambabariye, ibyo ngibyo wowe ubundi byo utangiye kubizana. Nakubabarira, ariko reka nguhugure. Inshuro zose buri munsi ndakubwira, narakubuze, kumbe nibyo uba wibereyemo. Yego. Mugabo, iyi message irakureba. Umugore nawe, iyi message irakureba. Irinde guca inyuma uwo mwashakanye. Mugabo, nuca inyuma uwo mwashakanye, ingaruka zizaza ku mugore wawe. Nawe wa mugore we, numuca inyuma, ingaruka zizaza ku mugabo wawe. Rero hagati aho mwirinde gucana inyuma, kuko iyo uca inyuma uwo mwashakanye uba umubabariza umutima. Kandi ugiye kuri subscribe kuri Rugendo TV.